Iga iyo umugore utwite atwaye imodoka, yarangiza akambara umukandara akawuzengurutsa ku nda, haba hari ibyago byinshi yuko iyo modoka nikora impanuka cyangwa se ikaza kugongwa, uwo mukandara uri buze gukanda iyo nda, maze ubundi placenta ikangirika. Placenta ni igice kiba kiri mu nda y'umubyeyi gifasha umwana guhumeka. Ariko nanone iyo umubyeyi yemeje gutwara imodoka atambaye umukandara, haba hari amahirwe menshi cyangwa se ibyago byinshi by'uko naramuka afashe feri gatoya, iyo nda ishobora kuza ikikubita kuri direkisiyo atwaye, n'ubundi umwana akaba yagira ikibazo uri mu nda. Ibyiza, iyo umugore agiye gutwara imodoka atwite, biba byiza iyo umukandara awushyize munsi y'inda, yarangiza akawuzengurutsa ku matako ye, kuko iyo akoze impanuka yabigenjeje gutyo, umukandara ntabwo uza ngo ufate ku nda, ahubwo uba uri munsi y'inda, bikamurinda kuba yamuvinga cyangwa se yanyeganyega yegera imbere kuri direkisiyo.